Koko banjye, aho nkiri umwana mutoya naje gukorerwa ihohoterwa n'umu aunty wabaga mu rugo, amfata ku ngufu. Nyuma y'igihe kitari gito, aba uncle banjye nabo bakajya bamfata ku ngufu. Ubu ngubu ndabizi utangiye kwibaza uti: "Ni gute ikintu kikubaho ufite imyaka 3 ukaba ukikibuka kugeza aya masaha?" Wow, ikibazo cyiza cyane. Abahanga mu by'imitekerereze bavuga ko ikintu gishobora kwangiza umuntu ari ikintu cyamubayeho akiri mutoya, hahandi aba adafite amagambo asobanura uburyo yiyumva, hahandi aba atabasha gutondeka ikintu ku kindi uko byagenze. Ariko ndabizi neza ko muri njye hari ikintu kitari kimeze neza, nubwo ntari mfite amagambo asobanura neza ibintu biri kumbaho ako kanya. Kubera iryo hohoterwa ryagiye rimbaho, nakuze ntigirira.